kumunsi wejo kumunsi wejo na president Rayon Sport yasuye ikibuga ho kigeze amakuru nuko iki kibuga mu nzove bari kubakira Rayon Sport kizamara ku kwezi n'ubundi kigikorwa uko kwezi kwa 11 nako gushobora kurangira urabona ko ikibuga ikoresho byose birahari dore ngibiriya ni kibuga inyuma y'ibyumweru nka bingahe kwisha twigereye kuri tere ku munsi wejo na president wa Rayon Sport yasuye ikibuga ho kigeze amakuru nuko iki kibuga mu nzove bari kubakira Rayon Sport kizamara ku kwezi n'ubundi kigikorwa uko kwezi kwa 11 nako gushobora kurangira urabona ko ikibuga ikoresho byose birahari dore ngibiriya ni kibuga inyuma y'ibyumweru nka bingahe kwisha twigereye kuri tere ku munsi wejo na president wa Rayon Sport yasuye ikibuga ho kigeze amakuru nuko iki kibuga mu nzove bari kubakira Rayon Sport kizamara ku kwezi n'ubundi kigikorwa uko kwezi kwa 11 nako gushobora kurangira urabona ko ikibuga ikoresho byose birahari dore ngibiriya ni kibuga inyuma y'ibyumweru nka bingahe kwisha twigereye kuri tere bijyanye n'imyambarire ndanabisabira n'imbabazi abakunzi ba Rayon Sport ariko nakokora akadefora ariko byagendeye kujya mu birori wambaye nabi ariko byagendeye ku bijyanye na n'uburyo sezo twatangiye sezo igihe tutari dusanzwe dutangirira kubera ngo hajemo gutegurana no gufasha kwitegura ekipe nationale sinzi niba mubyibuka ubwo baduhaga ukwezi kandi twe tuzi ko tuzatangira sezo mu mpera z'ukwa 9 ariko tugeze mu kwa 10 ubu rero turi mu kwezi kwa 10 dushyira mu kwezi kwa 11 murabizi ko Jez tu kugira ngo tuyibone dufatanya n'umufatanyabikorwa wacu wa mbere Skol rero byararangiye Jez bari kuziko ntabwo bari gukoriza ntabwo nubwo zamaze no gukorwa izabagabo ndumva izabadamu arizo zizaza nyuma arizo zitararangira ariko izabagabo zamaze gukorwa ahubwo bari kuzizana ni ubwo reka mvuge ko ziri bari kuzishipinga bazizana aho rero nizigera mu Rwanda zirabura iminsi mikeya nta kindi tuzakora usibye guhita tuzimurika ibyo aribyo byose natwe ntabwo twishimiye kuba dusa gutya match itaha kwambara nabi match itaha kandi wambaye n'abagambara nabi rwose turifuza ko match itaha ubundi twari kuzakina na Gorilla ariko birashoboka ko yaba nikirarane tariki enye muzakira Sunrise mu ufite jersey cyane imyenda yaba y'ikipe y'abagabo yaraje hasigaye y'abagore twagira ngo insinzi zayo ziri muri ya myenda Rayon Sport isa nabi yaza bagakomeza kwiyambarira iriye aya Rayon Sport isa nabi cyane mu makipe yose yo mu cyiciro cya mbere nabonye uko ari 15 na 6 na 6 yego Rayon Sport isa nabi ese umuntu yambaye nabagatsinda bitwaye nakarakara ubwo se wambaye neza agatsindwa
ariko se kuki uhuza umusaruro n'imyenda koko yarazitse wakwambaye neza uko yambaye mu gipantaro ngo kuki yari yambaye niyatikuye aho ubwo rero ni inkuru nziza ari ingingo n'abavuye ati mureke twiyambarire tuno nubundi twende twari dusangaho muzabaza rimwe ariko tayambaye ejo bundi ubwo ni Rayon Sports irimo yitegura Sunrise abareye bari biteze ngo imyenda yabo bazayikinisha ejo oya ngo barabanza bakore umunsi wo kuyerekana aba bantu nyamana ndabona bazigumira muri utu twenda dushaje nge nabibonye nitwo dire erega hari umutoza ashobora kugira ati ariko iyi myenda murishaka wiki imyenda yaraje ariko urabizi muri Rayon Sports imyenda yaje biba ari nka fete nabo baranayigaragaza bagira n'umunsi wo kuyigaragaza ubundi bayigaragaza kuri Rayon Sports Day kandi yari itaraza ubwo rero mumvaga bazayikirisha ejo ahubwo ngo baraza gutegura umunsi wo kuyigaragaza bazayiserukane kuri Kiyovu Sports kwa gatanu w'icyumweru gitaha umutoza se nababwira ati imyenda ngiye ndashaka kwigumira muri iyi ngiyi ariko bazayigaragaza ubwo wowe gigumemo umutoza yaguma mu bishaje mu mupira wo mu Rwanda umutoza ashobora kukubwira ati oya iyi jezi rwose njyewe sinyishaka mureke tukomeze twiyambarire bubushwambagara nibwo butuma tubona intsinzi Sports igiye kwinjira mu rugamba rukomeye kuko mu manota ifite amenshi ari mu mayikipe y'inyuma abo bamaze gukina yego ni shampiyona kuko nayo mayikipe y'inyuma harabatara yatsinze ariko ni Marine ni Rwamagana ni Espoir ni Rutsiro izo ngizo ziri mu mayikipe atanu ya nyuma ngewe ni bakina na Sunrise nibwo nzakubwira nti urwego rwa bagiye gukina na Sunrise wa mugani wawe ifite amanota 8 nayo ifite abakinnyi bakuru nka Babwa bajya bihagararaho nyuma ya Sunrise ntago na uranyendoje nyuma ya Sunrise Kiyovu bakine na Kiyovu urumva urugamba binjiyemo nyuma ya Kiyovu bakine na Mukura nyuma ya Mukura bajye Musanze urugo ni urugamba hari ingingo yinjiyemo kandi kwa gatanu nababwiye inkuru itari nziza none ayinjiyemo afite n'imvune amakipe agomba kumwigiriza Rayon Sports ubu yamenye ko agomba kubigenza none se ikipe idafite Rafael kuko nk'ubu abanyamahanga Rayon Sports yari isigaye igira ikibazo cyo gutoranya abanyamahanga ariko ubu ngubu bazajya mu bose kubera iki kubera ko Mbirizi yaravunitse Mbirizi na Osaruwebo ntibabasha no kugenda oya bazamara ukwezi nababwiye ko babahaye ukwezi onana niwe watangiye kwiruka wenda bajya gukina babyita kudogagira agasohoka ntago babyita kwiruka wenda we kuri Kiyovu bakora bahambiranye no kudogagira niko babyita ubwo abonisi batatu abanyamahanga batatu bavuyemo mu munani umunani bari ubwo kabwira abonye umwanya tarawora abonye umwanya Paul Were afite arawusanganywe esenu na warawufite na Musa Kamara nuko uvuga ngo na Musa Kamara baraza kumushyiramo nta yanjye nashaka simbure cyangwa se ntanakine aha ngaha rero ni ariko ajemo kuko abanyamahanga basigaye nabo batanu nyine